turi mu biro by'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, Dr. Murangira Thierry. Muri amahoro? Turi amahoro, turakomeye. Tubaha ikaze. Murakoze cyane. Aho ngo reka abari ryo baha ikaze kuko niwe waje kudusura. Ya, hashize igihe ku mbuga nkoranyambaga havugwa ibintu bitandukanye, ndetse cyane cyane kuri YouTube, aho mwagiye mubona ibiganiro bitandukanye bikorwa n'abantu bo mu myidagaduro bagaruka ku biganiro byabo, uburyo bagiye bagirana amashyari, uburyo bagiye bagirana ibibazo bitandukanye, noneho bakabishyira ku karubanda. Ubwo ndagaruka cyane kuwitwa Nyarwaya Innocent uzwi nka Yago cyane, niwe wamenyekanye, niwe umaze iminsi agarukwaho mu biganiro bitandukanye. Ni ibiganiro rero byagiye biba uruhererekane, ndetse hagiye hashyirwa hanze amashusho agaragaza ubwambure bwa bamwe. Ibyo ntabwo turi bubigemo, mwarabikurikiye. Ariko nk'urwego rushinzwe kugenza ibyaha twavuze tute se biriya bikorwa, cyane ko bamwe bagiye banagaragaza ko ibikorwa byagiye bikorwa n'amagambo yagiye avugwamo ashobora kuba ari bimwe mu bigize icyaha. Uretse kuba tubona abantu ku mbuga nkoranyambaga, Dr., bari gukora biriya biganiro bishobora kumvikanamo bimwe mu bigize icyaha, nko gusebanya mu ruhame cyangwa se gukangisha umuntu, kuba wamugirira nabi, hari uwigeze abegera wenda nk'urwego rw'ubugenzacyaha ntimukurikirane mbere y'uko anabivuga akababwira ati reka negere RIB mbanze nyibwire, cyangwa mwagiye kubibona namwe mubona bya bastinze kuriya? Karinije, burakoze cyane kuba ubaye umunyamakuru wa mbere uteye intambwe kuza kumbaza ibingibi. Izisaga zo muri social media niko bazita. Ubundi iki kibazo cya Yago na Godfather na Jihad n'abandi bantu bari hamwe, udutsiko hari ukuntu bagiye birema mu dutsiko tumwe dushyigikira abandi, byatangiye tubona nka showbiz nk'ukundi, nk'uko showbiz ziriho, ariko tuza kubona ko biri kugenda bifata indi ntera, aho batangiye kuzanamo amagambo ubona aganisha ku byaha, aganisha gukura amacakubiri, aganisha ku ngengabitekerezo, aganisha amagambo atuma abandi bashobora kwanga abandi, ashobora gutuma bamwe bashyamirana n'abandi. Icyo rero ubwo nibwo twabyinjiyemo gukurikira social media, bwo turazikurikira kuko ni iyindi si ikorerwamo ibyaha, ishobora gukorerwamo ibyaha kimwe nk'uko turi muri iyi si monde physique. Iriya rero ni iyindi si nayo ishobora gukorerwamo ibyaha, turayikurikirana. Gusa nk'umwihariko kuri icyo kirego kibazo cya Yago na Godfather na Jihad, Yago yarahamagawe arabazwa, yabanje guhamagarwa mbere hari ibyaha yarezwemo n'umuntu wamukangishaga, yakangishaga gusebya. Yego. Ku bijyanye n'amashusho y'ubwambure bwe, Yago yamukangishaga ko ashobora gushyira hanze ku mbuga nkoranyambaga. Amaze guhamagarwa icyo gihe yarabashijwe, iperereza rirakorwa, ibimenyetso biregeramo, kuko n'uwaregaga nawe hari uburyo wabonaga mo adatangamo ibimenyetso. Hariya abantu barega bashaka ngo RIB ngo bakangire umuntu urega, kandi twebwe ntabwo nk'urwego nka RIB ntabwo ari ibintu byo gukanga, niba ari icyaha kirakurikiranwa. Kuza kubwira urwego waje kurega warangiza ngo ukagire ibimenyetso bimwe wanga gutanga, ngo kugira ibintu byo gushaka ngo urwego barugire rujye rubakangira abantu, ntabwo ari byo. Yarahamagawe arabazwa arakurikiranwa, ibimenyetso birashakwa, ndetse muri ya process nabwo yo gushaka bya bimenyetso, Yago yongera gushyira video hanze, video yarimo amagambo wumva arimo amacakubiri aganisha ku macakubiri n'ivangura. Yego. Arabazwa arakurikiranwa, ariko yakurikiranwa ari hanze. Muri cya gihe rero ibimenyetso byegeranywaga nibwo twagiye kumva, twumva nawe aravuze ngo yarahunze. Ibyo rero kuba bikurikiranwa, turabikurikirana, kandi nta muntu utanga ikirego muri RIB ngo kireke gukurikiranwa. Aragitanga kigakurikiranwa, hari ibyo dusanga bidafatika, hari n'ibyo dusanga bifatika, hari ibyo dusanga ari mbonezamubano, hari n'ibyo dusanga biri kriminal. Ibyo bigakurikiranwa mu nzira nyine n'ubundi isanzwe ibyaha bikurikiranwamo.
yago ahunze rero yaragikurikiranwa cyangwa iperereza ku byo kuri ibyo ngibyo ryari ryararangiye mwari ahunze yaragikurikiranwa nibyo kuko abonye ko atangiye kubazwa ku byaha biremereye nka biriya byivangura yavuze yahise agenda gusa ikigaragara nuko aho ari ubona ko yagumye gukora ibindi biganiro nabyo ubona biganisha ku byaha icyo namubwira namwibutsa hamwe n'abandi bose bumva ko bari hanze y'u Rwanda se cyangwa se bumva ko amazina yabo bayahisha kuko bose babakoresha n'iryo yago ntabwo ari ryo zina rye yego ubwo dufata ntabwo ari ryo zina rye ariko amazina yabo bose arazwi so abo bose icyo nababwira aho waba uri hose bibuke ko kuboko k'ubutabera ntaho kutagera ntabwo byabuza kuba bakurikirana nibitonde rero kuvuga ngo avuye hano hari ibyo yarakoze ageze hari ibindi atangiye gutangaza n'ubundi bigaragaza neza ko ibyo yakoraga ari ibyaha inama namugira ni uko yajya mu nzira nziza agakora showbiz neza akayikora mu buryo bumwungura bumuteza imbere ariko akirinda kwigira urubuga rwo kwibasira rwo gukoramo ibyaha kuri amacakubiri amagambo y'urwango hate speech ibyo ngibyo usibye na yago n'abandi bose turabihanangiriza social media ntabwo ari urubuga rwo gukoramo ibyaha ibi bintu bya showbiz rero bisa nk'aho byabaye ndabona yarabaye ahantu mu mafuti ngo bakoreramo amafuti abantu bamwe ngira ngo rero icyo nababwira nta muntu n'umwe uregera ribi ngo ntibikurikiranwe birakurikiranwa ariko bikurikiranwa mu buryo bw'ubunyamwuga ribu ibonamo ko igikorwa iki n'iki kigize icyaha cyangwa se ntigize icyaha Dr. Yago yarakurikiranwe ibihe byaha cyangwa aracyakurikiranwe ibihe byaha ubu ngubu ntabwo yaragikorwaho iperereza ariko ubwa mbere yarakurikiranweho icyaha cyo gukwirakwiza gukangisha gusebya umuntu akoresha amafoto y'ubwambure bwe ubu rero iperereza ryari rigikorwa kuri biriya ashobora kubakekwaho bijyanye n'ibyaha byo gukura ivangura amacakubiri yego yago ariko nawe aravuga ati ngewe mpunze agatsiko k'abantu bankoreye iyicarubozo mu gihe cy'imyaka ine yaba yarigeze abaregera ntimukurikirane abavuga muri ako gatsiko kuko arabavuga no mu biganiro nabo ba jihad icyo ikintu kimwe navuga turatandukanya gutanga ikirego no kujya muri social media ukavuga akababaro kawe ukavuga ibikubabaje hari bamwe bavuga ko ari terapi bari kwikorera ariko nubwo waba wikorera terapi iyo kuvuga akababaro kawe ntabwo wagombye kuba ukora terapi ukora ibindi byaha gusa itariki 14 mu kwezi kwa gatatu umwaka wa 2022 twakira ikirego cya Nyarwaya Innocent ariwe yago arega uzaba kiriho Cyprien ariwe Jihad mwene Rubayiza amurega ko yashyize video ikubiyemo amashusho kuri account ye ya Instagram iyo video ngo ikaba imuharabika kandi imubuza amahwemo ari yago urega jihad yego ikirego cyarakurikiranwe dosiye yoherezwa mu bushinjacyaha ubwo rero sinza ko gatsiko avuga kariko asa gatsiko avuga kuki atareze ataregeye urwego akavuga ko gatsiko arega ntabwo ariko umwe mu bagize ko gatsiko ni jihad ni umwe ariko akurikiwe nkawe cyaha n'iki agatsiko ravuga niba agatsiko kagizwe n'umuntu umwe ibyo ntazi gusa iyo aza kuba hari ikirego abona gifatika nawe yari kugitanga kandi urwego ntabwo rutoranya kandi kuba umuntu umwe ari gukurikiranwa ku cyaha iki ngiki ntibivuga ko nawe akosherejwe atarega yego iyo ni principe iha ushobora kuba hari icyaha ukurikiranwa ariko nawe ukaba hari ikindi wakorewe ibyo rero nawe urarega yego hari urundi rutonde ejo nakurikiranye ikiganiro cya yago ni nabwo bwa mbere nari mfashe amasaha abiri ndi gukurikirana bino bintu wa mugani wawe ndakireba cyose ariko numva yavuzemo amazina menshi harimo Sabe harimo M Irene harimo abitwa ba Rocky harimo abo ba Jihad harimo ba DJ Brian ngira ngo ako ngako niko kubira hamwe akita agatsiko
abo ngabo bandukuyemo jihad nicyo kirego yatanze bo hari birego byawo mwagiye mwakira bifitanye isano nibyo inyarwaya yavugaga muri kiriya kiganiro oya ibirego abo bamwe muri abo ngabo vuze bagiye bakurikiranwa ni ibirego byabo bitandukanye bidafite aho bihuriye nibya yago kuko Brian na jihad bigeze gukurikiranwaho nabo icyaha cyo gukangisha gusebanya bakoresheje amafoto y'umbwambure bw'umuntu ibyo ntawo bihuriye n'ibya yago uko rero bivuze iyo aza kuvuga ati aba bantu baranzonze ni nkuko nawe afite akandi gatsiko nta kujya wumva avuga ngo big energy ibyo rero ibyo nibyo bya bintu byo muri social media n'amafoto yo muri social media tubwira abantu ko batari bakwiriye kwica showbiz showbiz ubundi twari tuzi ko ibereho imyidagaduro none isigaye yarabaye urubuga rw'amatiku isigaye yarabaye urubuga rwo gukwirakwiza amagambo adashobotse ukure mu dutsiko abashyigikiye bariya so bari gutoba showbiz ubundi rwa rubuga rwo kwidagadura niba ngombwa ko ari biza mutuzazamo ubundi ntabwo rib yagakwiriye kuza muri ibyo bintu yaretse abantu bakidagadura neza nk'uko bidagadura ariko niba ngombwa niba yagiye kuba karima ko gukoramo ibyaha tuzazamo kandi bamwe bazabigiramo ibibazo yego ariko Dr. numvise utubwira ko yago yabegereye icyo gihe arega uwitwa jihad Cyprien uzabakiriho Cyprien yego niba yarabegereye yago ntabwo mwabonaga ko ibi bintu mushobora kuba mwabishakira igaruriro kuko ndetse no bijyanye no kugenza icyaha mushobora no gukumira ko ibikorwa runaka bishobora kuba byageza mu cyaha yego iteka dutanga ubutumwa bw'uko abantu batagomba gukoresha social media nk'urubuga rwo gukoramo ibyaha ikirego yago yareze mu kwa gatatu umwaka w'2022 cyarakurikiwe kandi yaregaga individu umwe uzaba akiriho Cyprien cyarakurikiranywe cyoherezwa mu bushinjacyaha kuba rero we avuga ngo ni agatsiko ako gatsiko iyo aza kuba yaratwegereye akarega kavuga ati aka gatsiko kamere nabi karakora ibi n'ibi ariko hari igihe bikurikira ugasanga niyo amatiku yo muri social media muri showbiz hariho abavuga ngo kuzimyana hariho abadukanye n'amagambo ngo amarozi ngo bamwe kuzimya abandi ayo ni amatiku aba muri sosiyete zose zibaho ku isi ariko icyo tuvuga nk'umwihariko nk'u Rwanda nta muntu wari ukwiriye kumva ko agomba kuba victim agaceceka niba wumva uri victime w'ikibazo runaka ariko ngo yagiye ataka ntimwamwumva gutaka ni kumwe bajya kuri social media urese ubutaka hari igihe usanga abantu bavuga ngo ntibamwumva abandi kuriya ni ugutaka twebwe sosiyete kuriya ajyaho hari agatukana kimwe n'abandi bagenzi be kuriya niko gutaka ntabwo ariko gutaka hari igihe ubona ko ari terapi imwe byo gutwika ese ntuzi ko abahanzi bakreya bifu yego bagakreya bifu mbere y'uko indirimbo runaka isohoka ibyo ngibyo ni bya bindi bitagatwikwa hari n'igihe bifata gutyo ni terme zabo hari urumva iyo ubabaye nk'ubu ngubu yaravuze ngo ngiye kurega araza arandika ikirego avuga uwo arega kirakurikirana ariko kujya kuri social media erega natwe hari igihe ugira ngo ari kwikiretingira content yego kandi hariho ababikora ngo bikiretingire content kandi nibyo uzarebe koko views ziraza hanyuma hari icyo mwigeze mumenya se cyangwa mubona cyavamo icyaha muri ibyo byose birirwamo wa mugani kuri izo mbuga nkoranyambaga hanyuma mumutere intambwe muravuge muti nyaboneka mw'abantu mwe turabagira inama reka dukumire hakiri kare kuko urumva nk'ibyo byayago bigeze aho twumva ngo amagambo arimo inzanga nashobora kwangisha abandi ibyo ngibyo niyo mpamvu twahise twintaveninga RIB yatangiye kwinjiramo ihamagara buri muntu ku giti cye hari abo twabwiye tubagira inama barabyemera si no muri ibi gusa bya showbiz ni mu bintu bitandukanye ari ikiganiro cyose watanga kirimo kwibasira abandi biganisha kuba ushaka gukoresha imvugo ishobora gutuma umuntu yibasira undi yibasirwa gukurura amacakubiri ingengabitekerezo ya jenoside gutukana mu ruhame ibyo byose turamwegera tukamubwira ndetse na biriya bintu byo gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni abakoresha abana wabonye ko hariho abagenda baduka bose baregerewe baraganirizwa baratumijwe baraganirizwa bahitamo
abanga rero bagakurikira inzira y'ibyaha yo kwinangira amategeko arahari arabagarura yego harabo muragarura urugero naguhaye ni nk'abo ngabo bakurikiranywe ibyo byaha yago yego nta nubwo iperereza ryahagaze birakomeza nta muntu umwe yumva ko ari hejuru y'amategeko yego ya mu nshingano za RIB harimo gukurikirana icyaha yiregewe cyangwa yibwirije ese muzategereza abazaza gutanga ibirego muri aba bose yago yagiye avuga abo ba Sabe abo ba Emirene n'abandi n'aba Bruce Melody yabavuzemo muzategereza uzaza gutanga ikirego cyangwa namwe nka RIB mushobora kuvuga muti yago yibasiye abantu yatumye bangishwa abandi reka twintervening ibyo uvuze koko hari ibyo RIB ikurikirana yibwirije cyangwa se ibiregewe ariko ibintu byo muri showbiz akenshi birimo amafuti menshi ntabwo uko amafuti yo muri showbiz aje RIB yagijyamo gusa tubirebera hafi tugakumira tukagenda dukomakoma ntabwo ibyo dukora ntibimenyekane muri social media bivuga ko ntacyo twakoze RIB iri mu kazi kayo neza iri mu kazi kayo neza abagenzacyaha babyuka bazi icyo gukora bafite task zabo ibitamenyekana nk'uko mvuze byo muri bitamenyekanye muri social media ntabwo bivuga ko bitakozwe ikindi ibintu byo muri social media ni ibintu biri trick hari abo dukurikirana wabonye ko bari watiketse ko ari ibyaha bari gukora koko wagerayo wamuhamagara mu gatebo ya twatebyaga buriya ni kagatwiko ni nubwo twabimenye ariko nuko twabimenye bakavuga ngo bagiye gusohora indirimbo runaka ibyo bintu byagatwiko ngo biyibutsaga abasiyete ko bahari ikishaka kugaragara hano nuko ahubwo social media cyangwa showbiz bari kwidevelopa muri mediocrity nicyo nanjye kubwira ni ibyo by'agatwiko birimo kwangiza sosiyete muzakomeza muvuge muti twabatumije batubwiye ko ari indirimbo yari igiye gusohoka reka tubireke ariko abantu turi gukonsoma ibyo bintu mu by'ukuri barimo baratwangiriza sosiyete urumva hari aho utagomba kugera iyo kitaraba icyaha RIB ntabwo yajyamo iyo kitaraba icyaha gusa ntiturindira ko kiba icyaha iyo biganisha kuba bya bicyaha aho ngaho nibo tugira inama tukavuga ati nurenga uriya murongo uraba wuguye mu mategeko kandi araguhana aho rero sosiyete nyine ubwo ngubwo abantu baba bakeneye kwigishwa nibyo baba bakeneye kwigishwa bakumva ko guteza imbere mediocrity ibintu by'amafuti si cyo sosiyete nyarwanda urumva ikibazo gihari kare n'ijabo social media platform isa nk'ikibuga ni ikibuga mu by'ukuri cyaguyemo abantu b'ingeri zose abafite indero abatazifite abize media abatarize abafite ikinyabupfura kigerwa ku mashyi abo bose barimo rero ni nk'inkota social media ni nk'inkota yahawe abantu bafite izo kategori urumva nyine niho ugaragarira nyine imikoreshereze ya social media igaragaza karakta y'umuntu igaragaza indero ze igaragaza discipline ye igaragaza level education ye nibyo ngibyo nta bindi so ni ikibuga cyajemo abantu b'ingeri zose kandi ntabwo wavuga ngo u Rwanda ntabwo rwavuga kuko yavuga ngo freedom of speech and expression ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ntabwo wavuga ngo ugiye gushyiramo abize n'abatarize abafite ikinyabupfura bo baba bagomba kugororwa ariko nyine hariho abantu bagenda bagakora ibintu hariya bitagize ibyaha ariko by'amafuti bya anti-values bidafite indangagaciro nyarwanda na nkeya abo ngabo bagirwa inama kuko uko indangagaciro ugenda uzitakaza ni ko ugenda usatira umurongo wo gukora ibyaha abo rero biciye mu biganiro nk'ibi ngibi biciye ko ubona ushobora kuganiriza umuntu ukundi tubagira inama yo kuvuga ngo mwitonde social media ntabwo ari icyumba cy'inzu yawe wumva ko wakoreramo ibyo ushaka umenye ko hari abantu bakukurikira kandi iteka umunsi uwo ari wo wose ushobora kunyerera ukaba wakubitwa inkoni n'amategeko izi ni social media ziriho rimwe na rimwe nk'abana nshobora kuba ndambitse telefone yanjye ngiye nko muri dushe akabona notification iraje akabona ubwambure bashyizeho
ibi bintu tuzajye tukomeza tuvuga ngo abantu bari kwigishwa abantu bari kwigishwa abantu bari kwigishwa abandi turi kwangirika turi kwangiza erega nuko mutekereza ko kwigisha biharirwa uruhande rumwe ubundi muri media wowe urumunyamakuru wize muri media pillars za media nezi education information entertainment ubwo muri social media aba bantu bamwe bakoresha social media platform kwigisha kuri hehe no kuvuga ngo dufatanye ntabwo akazi ko kwigisha society ari akazi karibu ka ministeri runaka na kazi mwebwe mubifite no mu nshingano ya mbere education kwigisha no kwidagadura n'abantu information kubamenyesha amakuru rero ukagirana responsibility kuri society umunyamakuru wababaza ati muhagaze mu nshingano zanyu neza wansubiza gute wabaza media iba iri regulated cyangwa itari regulated biriya bita ngo citizen journalism na professional journalism wababaza ko ufite igikoresho cya media wowe uhagaze mu nshingano zawe neza wababaza mbere yuko bashifting your blame ku rwego runaka basubiza ngo iki twebwe nka RIB mu nshingano zidufite ziri muri pillars eshatu iya mbere gukumira ibyaha ya kabiri detection ariyo gutahura ibyaha ya gatatu investigation ariyo kugenza ibyaha gukumira niho hazamo education kandi gukumira ntabwo hakumira kuko hakoreshejwe education kwigisha gusa no mu buryo no gufunga tuba dukumira so kwigisha rero ni imwe component ariko nka media iyo ifite nk'inkingi yitwa education kwigisha kuvuga ngo rero muhagarare neza ikibazo kirimo rero nuko nababandi bayize usanga barafashe side bari muri twadutsiko kamwe gashyigikiye bibumosa kandi gashyigikiye biburyo noneho ugasanga batangiye noneho muri za platform bafite nabo bari gukoresha bakwirakwiza ya mafuti yavuzwe na kanaka turabihanangiza ko ibyo byari posting amafuti yago yavuze amafuti kanaka yavuze ari Godfather ari Jihad ibyo byari posting ni icyaha ukwacyo kuba umuntu yabishyize ahagaragara ni icyaha kimwe kuba wongeye na wamufashe kubikwirakwiza ni ikindi cyaha rero icyo mbabwira ndagira inama umuntu wese uzi ko yari postinze cyangwa yakwirakwije amafuti yavuzwe na yago amafoto y'urukozasoni ndabasaba ko mubisiba mubisibe kuko ikiza gukurikiraho murakibona Dr. ayo magambo usoreje arumvikanisha ko RIB noneho ibi bintu urwego yabifatagaho wa mugani bigiye ku rundi rwego yego urwego tubifataho ni urwego rwo gukumira no guhana icyaha nta kuvuga ngo mureke kuri postinga muraza kubona ibikurikira birumvikanisha ko ari urundi rwego bigiye impamvu mbivuga neki abo bari postinga na bazura kaboze nukongera peteroli mu muriro nibo usanga banyirabayaza ikibazo gisa nk'ikibagiranye bakagira noneho abantu babibonyemo gucreatinga content babibonyemo views content babibonyemo uburyo bwo kongera kunguka ngo niba ukeneye insanga DM niba ngo ubikeneye insanga DM mbigushe oya usibye nibyo ngibyo hariho abavuga ngo bagakora ikiganiro ngo kuri yago Jihad na ugasanga noneho bari gusubira muri ya magambo bari kongera kuri playinga ese babuze izindi content cyangwa ni ya ariko nyine mu isi ya showbiz akariho niko kavugwa ntabwo ari byo nibo bagashyiraho kavugwa n'abandi nibo bakavuga nyine nibo bagashyiraho ngo kavugwe ejo ukongera ukabona undi yashyizeho ikindi kiganiro same maze ikibabaza nabize media nabize media bari professional twabonaga ko ari abantu bahagaze neza muri media nabo bari muri uwo mutego ngo barasesengura sesenguzi rwose ni ngombwa gusesengura ariko hari rero umuntu buriya hari ikintu gitangaza muri bya biganiro tujya tugira dutumiramo abanyamakuru mu biganiro bitandukanye nigeze kugira uwo maza ntase buriya kubera iki mwahisemo
kujya mucuruza amatiku ibintu bimeze nkuriya ibiganiro birimo bikurura urwikekwe bituma abantu bashyamirana n'abandi kuki icyambabaje ni wa munyamakuru nabonaga ko uri professional nawe ufite uko yiyumva muri societe ufite abamukurikira ngo doctor ngo burya amatiku niyacuruza ndamureba numva birambabaje ndavugane se ubwo nawe koko ishuri wagiyeho warigiriyeho iki amatiku niyacuruza urumva ukuntu ashaka gufata showbiz mu Rwanda cyangwa se entertainment ni ukuvuga ngo hari abantu bakeneye nabo kumva ko ari part ya society ibyo bakora byanze bikunze nabo bizabagiraho ingaruka nibyo tigeraho ingaruka bizagira ingaruka ku bana babo ntabwo bari outside ya society barimo bakorera bavuga ko bakorera birantangaza buriya bamwe nk'iyo batashye abana babo ibyo bababaza nk'abari abapostinga ariya amafoto buriya batashye abana babo bababaze ibiki ko babyumva ko babibona abantu rero rwose bumve ko ibyo ukorera muri societe byanze bikunze bizakugiraho ingaruka indirectly cyangwa directly cyane cyane iyo umuntu muri societe bareberaho ibi birakorwa rero n'abo bantu bafite icyo basobanuye muri societe mu muryango nyarwanda bashobora gufatwa nk'icyitegererezo ari abo wa mugani bafite n'abana cyangwa se tureberaho ntimubona ko birimo birangiza ahazaza iyi societe dufite cyangwa murabona byararangiye ntagaruriro oya igarurira hari kuko uzarenga umurongo wazajya hanwa ibyo ngibyo rwose ni ihame ntawe tuzajenjekera ikindi ni uko ntabwo bikwiye kumva ko niba ufite abantu benshi ufite uburenganzira bwo kuvugiraho ibyo ushaka burya ntubu n'abayobora nubwo wumva ngo ni ba followers bose bajya aho bagatangira akavuga ngo bantu banjye babita babo ariko wareba nka buriya sosiyete nyarwanda icyiza cyayo irakura hari igihe kizagera bari abantu bavuga amafuti bakazajya babona unfollow kuko uko sosiyete ikura irakura igaragara idashaka kumva ariya amafuti irakura ishaka kumva ibintu bizima ishaka kumva ibiganiro bizima byubaka uko rero sosiyete ikura igenda itera imbere hari igihe abangaba bazisanga nta kintu ntawe ukibumva ni ukuvuga ngo kuvuga ko igariro rirahari minisiteri zibishinzwe ibigo bibishinzwe inzego zibishinzwe zose nzi neza ko ziri mu nshingano zazo neza ibi barabikurikira ni nk'uko mu minsi ishize muri iki gihe hiharaje na ba bantu nyine usanga bajyaho bakavuga ibintu hariya ngo ni ubuhamya twaje kumenya ko babaha amafaranga bakajyaho bakabeshya ugasanga atanze ubuhamya bw'amafuti butabayeho yagize ate akenshi usanga bisenya umuryango nyarwanda aho kubaka abo rero nabo tubabwira ko mu by'ukuri ntabwo ari byo harabwo atangira gukurikirana urumva ujya kubona ukabona umuntu agiye hariya ngo ngiye ngo papa yatangiye kundongora mfite imyaka 9 ugategereza ikiganiro kikamara nk'amasaha abiri hari ababivuga wakurikirana ngo ni ibyaha niho twamenye ko bahawe amafaranga icyo gihe rero turabwira abantu ko bagomba kwitonda ibyo bakora bishobora kubaganisha ku byaha ikindi ntabwo urumva ni kwa kumenyereza sosiyete mediocrity turababwira ko kubeshya hariho rero n'abaza noneho ugasanga avuze biriya yangiza akavuga ngo akageraho akatwandikira cyangwa se akampamagara ugasanga nta n'icyaha kirimo nubwo cyaba kirimo n'icyaha ntabwo wakurikira ngo ube ukibibonye kuko baba babivuze kare ibimenyetso ugasanga wanakurikira ugasanga babisibye niba uri umunyarwanda mwiza ushaka gutanga amakuru ku cyaha cyakorewe kanaka niwe kuki ubishyira ku rukuta rwawe aho buri muntu wese abibona kandi wibuka neza ko uwitwa victime niba ari nko ku cyaha cyo gusambanywa aba agomba kubikirwa ibanga urumva ko nta n'ubumuntu burimo ikigambiriwe n'icyo ari bubonemo yangiza akishyiraho ka kantu k'agakingirizo ko gushuka abantu ngo yatage inzara ibyo ni iki se ikindi hariho ubuhamya umuntu avuga ngo aratanga ugasanga arasenya sosiyete arasenya umuryango nyarwanda ukareba rero inyungu irimo n'igihombo kirimo ugasanga ntiyabanje kubitekereza neza yego
ko ari nk'igihe umuntu ashobora kuza kuri Primo akavuga ati ngewe ndashaka gutanga ubuhamya bw'uburyo byangendekeye gutya mwene ubwo inama nziza nuko najya mbanza ngahamagara murangira tsiri nkamubwira ni hari umuntu byagendekeye gutyo umva nkubwire kare nijabo niba uri umunyamakuru wize uze ziriya pillars zawe icyiza kizi social media platforms za YouTube urabanza ukayungurura sibyo urabanza ukayungurura ukeditinga kuko ibyo avugiyeho byose siko bijyaho ugomba kureba igifitiye abanyarwanda akamaro ugomba kureba niba iki kintu agiye kuvuga kitari bwe expose kanaka kitari butume kitari mutera ingaruka runaka ariko hariho ubuhamya umuntu ashobora gutanga ugasanga bwatanze bwakuriye hahamuka bwakuriye umwiryane mu rugo bwateye ibindi bintu bishobora no gutuma umuntu ahohoterwa yego nubwo ari suspect ntabwo biba bigomba guca mu nzira y'ubutabera kugira ngo mu nzira y'ubutabera kugira ngo uwo muntu ahanwe ntabwo ari ukuvuga ngo kanaka birabita mob justice abaturage nibo bamwihaniye kubera ko yumvise ibintu byamuvuzwe kuri social media ntabwo rero social media ari urubuga rwo gukoreraho ibyaha riba irihanangiriza abantu bashaka gufata social media nk'urubuga rwo gukoreramo amafuti yabo ibyaha byabo riba irabihanangiriza ibabwira ko social media yabereyeho gukoreshwa neza ntabwo ari tool ntabwo ari igikoresho cyo gukoreraho ibyaha ibi byitwa ngo ni showbiz ubundi yagombye kuba ari entertainment urubuga abantu baruhukiraho byidagaduriraho apana kugira urubuga rw'amatiku rwo gushyamiranya abantu ikibazo aba bitwa ngo ni showbiz ntabwo bumva neza showbiz cyacyo abantu kwidagadura ntabwo ari ukubakurura mu matiku Dr. hari twe abanyamakuru n'inshingano dufite kuri sosiyete wakomeje kugaruka ku bakora kuri izi mbuga bazikoresha ariko hari n'abazikurikira kuko urasanga abakurikira ibyo biganiro umuntu ashyizeho ikiganiro cy'amasaha abiri cy'ubuhamya bw'ibyo biri kwangiza sosiyete aho kugira ngo wa mugani bube n'ubuhamya bwo gukosora sosiyete cyangwa kugira icyo batungaho nk'itoroshi kugira ngo icyaha gikurikiranwe ariko ugasanga umuntu nk'uwo niwe ukurikirwa cyane niwe umuntu ajya kuruhukiraho niba asoje akazi wa mugani akavuga ati reka nkurikire iki kiganiro cy'uyu muntu uvuga ko wenda nyirakuru yamugiriraga nabi kuva akiri umwana wenda hari icyo ndi bukuremo hanyuma aba bantu bo babiri yewe bakora subscribe urababwira ngo baveho ntibari buveho sosiyete yo urumva sosiyete nayo nacyo ni ikindi kibazo ni ikindi kibazo kiri muri sosiyete nabwo bigaragaza capacity y'abantu bigaragaza level y'abantu uko babona ibintu n'uko babyakira ariko byose banyirabayazana ni bande banyirabayazana ni ababishyiraho ntabwo wambwira ko ikiganiro cyose kigisha kidakurikirwa urabizi hano hari abasore n'inkumi bakora za documentaire bafite views nyinshi usanga ndetse harimo n'ubwenge bwinshi byigisha ariko nyine hariho n'indi sosiyete nyine idashaka kwiga ishaka ikunda ibintu bya mediocrity nk'ibyo ngibyo abo rero nabo ndababwira ntiko burya igitangaje ubwo nk'uko bukora uko ushyira mu bwonko ibintu niko bigenda biguhindura utabizi hari igihe abantu bumva amagambo yavuzwe muri social media hano wajya kumva ukumva mwicaye muganira ukumva nicyo kiganiro akuzanye yego nkamubwira nti ibyo nibyo wumvise muri social media muri za showbiz ntabwo ariko kuri urumva hari ukuntu ugenda uhinduka ibitekerezo utabizi gusa icyo nababwira nabo bahitemo neza bahitemo ibiganiro bibubaka nta biganiro by'aya matiku biriya ni sosiyete nayo rimwe na rimwe usanga ifite nayo ikibazo cy'imyumvire nabyo bigaragaza level ya literacy ariko ubu ntabwo ubona ko ibi bintu turi kuvuga bishobora no kuba byaraturutse kuri izi mainstream media bino binyamakuru televiziyo n'amaradiyo kuko iyo urebye naho content zaho ni content z'abantu bambara ubujipo buhenuye ni content z'abantu bameze gute si nkeka ko ariho byaturutse urimo urakebura social media gusa ariko mainstream media yo ifite iki navuze media muri rusange ariko nuko twari twibanze kuri social media kuko sinzi ko hari mainstream nk'uko wabivuze hari aho twari twabona amatiku nk'aya ngaya
ntaho nzi mu Rwanda. Aya matiko ari muri social media kuko sinzi ko hari televiziyo ishobora gufata abantu ngo ihanganishe umuntu nkuriya wicari bavuge ari amatiko ari amafuti. Ngira ngo umuntu ukurikira yahita ifunga. Abantu bavuga ati wapi. Ariko kuko iriya ari kamera ye na YouTube yaragenda kicara akavuga ibyo ashaka. Nubwo buryo yaba ari yawe ndwiyango. Nubwo iyo kamera yaba ari yawe iyo YouTube channel yaba ari yawe. Abubwira n'abanyarwanda abubwira n'abantu nta burenganzira na bumwe ufite bwo gukorera aho ibyaha. Akaboko k'ubutabera kazakugeraho. Aba bose turababwira igihe batumijwe hano ngo ubwisanzure bw'itangazamakuru none wamaze se ubundi wari umunyamakuru akabura icyo avuga. Ubwisanzure bw'itangazamakuru si ukwisanzura usanza ibyo abantu ubangamira uburenganzira bw'abantu. Aba bantu rero akenshi ngira ngo twari twageze kugera aho tugira inama abantu bamwe. Turasaba abantu ibi bintu bya repostingi nabivuze. Buriya bariya abantu nibo bashyiramo umuriro. Nibo batuma ibintu bidacika. Ni ukuvuga ngo nk'aho batafashe inshingano. Bamwe tuzi ko bari social media influencers bafite ababakurikira benshi. Ubundi bakagombye gukebura bagenzi babo. Aho kugira ngo wongere repostingi. Ibyo byo kuri postinga nawe uri gusangiza ya mafuti b'abantu bagukurikiye kandi noneho ugatangazwa ko biri gukorwa na ba bantu bafite ba followers benshi. Ibyo rero biratangaje nabyo kandi turabihanangiriza ko sibwo buryo bakagombye kubikora. Ntabwo bishimishije na gato. Nabo n'ibyaha bari gukora byo gukwirakwiza ntibize kubatangaza hari abagiye gukurikirana vuba. Ikindi gukora ibiganiro ngo kubyo yavuze ugasanga ahubwo uri kuri side ye uramushyigikira. Niko byatangiye niko abantu bameze. Bamwe bafashe uruhande abandi bafata urundi. Abo ngabo turababwira ngo guhera uyu munsi n'uwakoze ikiganiro avuga kuri yago agikureho. Uwari postinze amafuti yavuze ayakureho. Nutayakuraho mu minsi mike urakurikirana. Uraza gukurikira. Utayakuraho araza gukurikirana. Kuko ibyo bintu bigomba gucika. Ariko Dr. aho ntabwo byumvikana. Ni gute umuntu avuga ngo abantu bangenzeho imyaka ine nge ukanziza ko naje kuvuga ko ibyo bintu nanjye nari mbizi. Ntabwo yago naza atanga ikirego cyangwa mugenzi we. Sinshobora kuvuga nti muri industry nanjye nabaye umuhanzi ndabizi birimo ibyo by'amarozi ibyo by'amashyari nk'uko yago yabivugaga. Ntabwo kare n'ijabo ibyo bintu ariko nk'uko yago yabivuga ni ukuvuga ngo nawe urashimangira ibyo avuga kandi kuko bishobora kuba bihari. Niba bihari nibatangiye ikirego bikurikira hari n'ibitangaje umuntu ukajya kumubona yari umunyamakuru mwiza ngo kuko ngo atangiye kuba umuhanzi runaka atangiye kumenyekana agahindura imyitwarire n'uko asa. Wabona umuntu watangiye n'uriho muri iki gihe baratandukanye. Icyo tubasaba bibihiriza abantu sibyo aba bantu abantu bo mu showbiz bibihiriza abanyarwanda biba bihiriza pe bishyiramo amafuti. Turabasaba neza ko iyi showbiz bayireka ikaba urubuga rwo kwidagadura. Turasaba abantu ko batagomba n'aba social media influencers ko batagomba gutiza umurindi aya mafuti. Ntabwo bari gukemura ikibazo ahubwo bari kongera ikindi ikibazo mu bindi. Ikindi nshaka kubabwira ni gute wowe niba ufitanye ikibazo n'umuntu ababyeyi b'umuntu urabazana mute? Nacyo nari ku kigero. Umuryango w'umuntu uramuzana mute? Ibyo rero babireke. Ibyo nibyo bya bintu usanga ngo bitiza umurindi bituma ibintu bigenda bifata indi ntera. Ababyeyi b'abantu nibabareke. Niba ufitanye ikibazo n'umuntu diringa nawe ujye mu nzego zifite ububasha bwo gukurikirana ababyeyi b'abantu n'abana b'abantu n'umuryango w'abantu bawureke uruhande bibakurura muri ibyo bibazo. Ibyo rero nibyo usanga bigenda bikubita ikibatsi muri cya kibazo gihari. Ikibazo rero ba social media influencer bakaza nabo bongeramo.
ariko nirebye iriya message yago aravuga ati ngiyewe abantu ntibansaba imbabazi ngiyewe kanaka nansaba imbabazi arabizi ko namugiriye neza arabizi ko ariko arahindukira arampemukira ibyo ni ibintu biri social muri societe nshobora kuvuga nti iyo ni therapy yikorera ariko niba uyikorera reka gukuramo imiryango y'abantu reka gukoreramo ibyaha by'ibitutsi reka gukuriramo amagambo ashobora kuganisha ku cyaha kivangura n'amacakubiri ikorere terapi uvuga ibyawe akababaro kawe ariko wirinde ikintu cyose gishobora gutuma urenga umurongo wo kugwa mu cyaha twisanze abantu bakorera terapi imbere ya kamera biturutse ubwo suko aho yakabaye ikorerwa tutahafite ntabwo ari uko hadahari ahubwo ni ikintu cyo gushaka gukurura kungukira mu bintu runaka ntabwo ari uko kubivugira kuri imbere ya kamera ntabwo icyo ashaka ari terapi ni views kuko terapi uragenda ukabwira umuntu wizeye uri bukumva kugira inama hari asenda kugira inama muri comment bajya bazitugira ziba zimeze gute ziba zimeze gute kandi ziriya comment bizi ko hariho ahubwo usanga bamwishe kurushaho bamututse bavuze ati wowe nta muntu ukurimo ugasanga byabaye bibi ahubwo ngo niyo mpamvu rero tugira abantu inama ntabwo terapi nyine hariho abantu bavuga ati reka nivugire bimvemo ariko nta feedback nkeneye ariko inside harimo akantu ko kuvuga ngo ndashaka gukoreramo amafaranga views nshaka gukoreramo amafaranga izo views zize ayo mafaranga yinjire YouTube irabagaburira turabizi so ni ukuvuga ngo rekiza bayikoreshe neza tuyibyaze umusaruro ni nacyo buriya leta iba yarishyiriyeho niba yoroshya interineti ikihuta mu minsi mike tura turi muri 5G niba amabandozi agura makeya ni uko leta izirikana ubwiza n'inyungu zirimo muri social media platform rero reka aba arizo dukoresha ariko ikindi nakubwira amafuti uzakoreramo amafuti ni ukuri pe icyo mbizeza bazajya bakurikirana hari ikindi ubona abantu bihangije muri ino minsi gushyira amashusho y'urukozasoni hanze ubundi se abandi bemera ko bayo bafata byagenze gute kuyafata ni kimwe kuyakwirakwiza ni ikindi sibyo reka duhere kuri abo bemera ko bayo niba uyafashe ukayabika muri telefone yawe ntawe uzaza kureba muri telefone ubu urebye muri telefone z'abantu ibintu z'abantu bamwe ibintu wasangamo ibyo rero n'ibiri muri telefone yawe ntawe nabyo ubwabyo ni ikibazo kuko nkuko nabivuze umwana wawe nawe muri telefone yawe urumva irimo ibyo bintu ni ikibazo usibye kubifata byo ni antivarius ni indangagaciro nkeya ariko niba n'izo ndangagaciro udazifite bigumisha muri telefone yawe ariko igihe wabirengeje utangiye kubishyira muri gurupe muri social media ubisangiza abandi bamaze gukora icyaha uwo ni umwe noneho uwongera kuri postinga nawe ni ikindi cyaha yakoze abo bantu ngo barereka ribu ngo uko ibyo bya ngo barereka ribu ko kanaka ngo yashyize amashusho hanze nyamara hari yangiza akayashyira hari yashyire muri DM ya ribu ubabwira uti uyu muntu aya mashusho yashyize hano ari kwirirwa yasakaza ushyire muri DM ya ribu ariko wishyize ku rukuta rwa ribu aho buri muntu wese abibona uri gusakaza kandi natwe tuba twabibonye turabona niko kazi dukora niko tubyuka tuje kureba mu gutahura ibyaha rero niba ushaka gutanga amakuru yaduhe ariko mu buryo buzafasha iperereza apana mu buryo bwo gushaka gusakaza nawe ubwawe ngo za views zirebe n'udukomantere abanza bagashyiraho ariko twisanze aha hantu dute atiribu ubwo icyo uvuze ni iki muri make uwo uri gusakaza dr turimo wenda tunasatira umusozo hari abantu tugaruke gato kuri yego hari abantu benshi yagiye avuga muri kiriya kiganiro muri bariya bantu hari n'umwe urabegera uretse nk'uko uri kuvuga uti bantu mureke gukomeza gukora ibiganiro bigaruka ku bya yego mureke kuko hari n'umwe urabegera muri bariya bose yavuze ngo ati dore ngewe yego yaransebeje dore arambeshyera dore birana ngo atange ikirego
nkuko nawe umusaba gutanga ikirego muri abo bose nta uraza usibye ko naza avuga ngo ni ugusebanya gusebanya ntabwo ari icyaha dukurikirana kereka naza abyita ukundi bigaragara ko ari icyaha mu mategeko ariko nta uraza kuba rero atara nta uraza hariho wenda abo bitababaje bafashe nka showbiz bya bindi by'agatwiko hariho n'abavuga ngo bamwe ngo bashaka kuzamukira ku bandi so ibyo rero ari ubireka hari uwaza kurega nawe byose byakurikiranwa mu buryo dusanzwe dukurikirana ibyaha hanyuma yago ati narahunze muramugarura cyangwa ikirego murakireka icyo navuze ukuboko k'ubutabera ntawe kutagera inama namugiriye ngira ngo yayumvise ni ukureka kugumya gupositinga biriya byaha iperereza rirakomeje ntabwo ryahagaze yego muri kurikora ariko adahari bivuga iki n'ubundi nubwo twarikora ahari atahaba ahari ni ku isi kandi ukuboko k'ubutabera hose kurahari yego ingero turazifite nyinshi kandi rero ikindi naho yaba ari hose ibyo byaha nabyo birahanwa muri ibyo bihugu haba hari imikoranire hagati y'ibihugu no kohererezanya umuntu wakoze icyaha ibyo ntibisanzwe dr turi gusoza rero yego hari ubundi butumwa bwihariye wumva watanga mbere y'uko dusoza yego ubutumwa dutanga wenda ku buryo bw'umwihariko mu buryo bwa rusange turasaba abakoresha showbiz cyangwa abakoresha imbuga turasaba abakoresha imbuga nkoranyambaga bari mu gisata cya showbiz mu gice cya showbiz showbiz bivuga imyidagaduro bareke kubihiriza abantu reka showbiz be showbiz bayikuremo amatiku bayikuremo gukurana inzangano bayikuremo ibintu byo kurema udutsiko bayikuremo ikintu cyo kubona ko abantu bamwe kurema udutsikoma abantu gucamo ibice abantu ikindi cya kabiri kuba uri social media influencer menya ko uri social media influencer w'influencing abantu mu byiza ntiw'influencing abantu mu bibi kuba ufite abantu bagukurikira wagombye kuba hari nawe consideration wagombye kuba wiyumvamo ko ufite wagombye kuba wumva ko ari inshingano ufite ku bantu abo bantu rero uba ugomba kubaha ibintu bizima bivuga bibubaka amakuru apana kubashora muri ayo matiku numvise harimo abadukanye ngo iby'amarozi ngo ibyo kuzimyana ibyo ni ibintu byo muri showbiz biba muri sosiyete nyinshi ariko ntabwo tubyifuza muri sosiyete nyarwanda noneho hari ibintu ubona n'ibyaha byo kuzanamo muri izo showbiz ugasanga batangiye kuzanamo ababyeyi b'abantu bataka famiye z'abantu niba ugiranye ikibazo n'umuntu mubikemure mu buryo buri bw'ubucuti buri amikara cyangwa se ubikemu utanga ikirego ikindi ni uko hari abantu tubona muri showbiz bagenda bagatanga amafaranga bayaha abantu runaka ngo batange ubuhamya bupfuye cyangwa se bagire ibyo bavuga bitari bizima aba bantu turababwira ko ibyo bakora atari ibintu byiza amategeko bashobora kuzisanga bari mu murongo w'amategeko bawurenze kandi amategeko akabahana RIB ni urwego rwashyiriweho rubanda hari abantu benshi usanga bavuga ngo mu buryo buziguye bavuga ngo RIB irasinziriye ngo ntibona ubwo buryo bwo RIB turi mu kazi kacu neza abagenzacyaha babyuka ariko akazi bagiye gukora ko kurwanya ibyaha turasaba abantu rero ko bareka RIB igakora akazi kayo neza mu bunyamwuga bwayo kuko hariho ababivuga baninura hari icyo bashaka kwereka sosiyete RIB ntabwo igomba gukoreshwa nk'igikangisho ni urwego rw'abanyarwanda kandi RIB ntabwo ikora kuko hari umuntu wayishyizeho igitutu uko guhora bayivuga ni nko kwishyiraho igitutu ariko ibyo byose ntabwo igitutu ari cyo gikora hariho n'abandi basigaye ubona bashaka nko kuyikoreraho nka shantaje gusa si byiza ntabwo ari byiza na gato
ariko ubwo yabikora neza nkuko bo babivuga twari kwisanga turi gukora ikiganiro nk'iki kibwira abantu ngo muve muri ibyo muve muri ibyo ntabwo gukora neza bivuga ngo kuba ari bikora ntibivuga ko icya kitazakorwa mu Rwanda ibyo ngibyo abantu nabo babivuga bari kubikoramo ibyaha already so nukuvuga ngo gukora neza ku rwego ntibivuga ngo nta cyacyo uzabaho mu Rwanda societe aho ivi kagera hariho societe ihitamo gukora neza n'indi gahitamo gukora nabo kandi imitima y'abantu nyine abanyarwanda siko bayivuze ngo babaje imitima ntiyayiringanisha ikindi nuko gukora ku rwego abo babivuga biterwa n'uruhande bahagazeho uyu munsi uyu munsi araza avuga kubera ko ngo hari wamuhamagaye ngo amukorere ngo ubuvugize akaza avuga nti ribu ntifunga rwose abantu bakidegembya ejo haba hari undi wamuhaye amafaranga ngo amukorere ubuvugizi ribu irafunga cyane urumva iyo double standard iri muri social media nayo ntabwo urumva nta idafasha abanyarwanda ahubwira ku rwikekwe hagati y'abaturage n'urwego yego ni muri urwo rwego rero muri showbiz n'umuzindi no mu bindi bice abantu tugomba gukoresha social media neza twirinda ibyaha ibyo ari byo byose byakorerwamo tugasaba rero abantu abo bantu nabo bagenda bakurikira bavuga ibintu nk'ibyo bakore unfollow niba ubona ibintu baguha bitakubaka kora unfollow ikindi nababwira za repost z'amagambo za repost z'amashusho y'urukoza soni za repost wa muntu wari postinze wese cyangwa se wakoze ikiganiro n'ubundi gikurura amaca gishyira umuriro muri ibi bintu biri kuvugwa mubikureho kuko ibyo nibyo bituma abanyarwanda nako abantu bamwe bagumya kugera muri icyo kibazo kandi mu by'ukuri si n'ikibazo gikomeye ni ikibazo cyoroshye gusa kigumya gukuririzwa n'aba bantu bo muri social media kuko nabo bari kubikoramo ubucuruzi bari kubicuruza yego Dr. hari ikintu wakomojeho cyo gukoresha abana mu biganiro nk'ibi byo ku ma YouTube na hehe byo murabona bigenda bigabanuka birafata indi ntera birabyo byo gukoresha abana byo ntabwo nabo ngo birafata indi ntera hariho ababikora bisa nkaho ari ugutera ibuye mu gihuru ngo babone ikivumbukamo gusa icyo nababwira nta mwana w'ugukurwa muri social media ibi bintu muri zi showbiz hari abantu bibeshya ngo kuko ngo umubyeyi we ngo yamuhaye uruhusa ngo kubura umubyeyi wawe ntawe ntufite uburenganzira bwo gukorera umwana wawe icyaha umwana ni uw'igihugu ntabubona abahanwa bakoreye abana babo ibyaha abana nibabareke bibakurura muri ibyo bintu kuko sinzi umubyeyi nigize mbona wajyaga gusabira indezo kuri YouTube arimo arega umuhanzi avuga ati urumva nkeneye indezo n'abanyamategeko nkabona ikirego bacyanditse n'impapuro bazishyize muri YouTube urumva icyo ni nacyo kibazo nicyo kibazo cy'abo bantu nk'abo ngabuvuze abanyamategeko bameze gutyo utanze ikirego ugiye gushyira muri YouTube tangiye kuvuga ngo uyu mwana ngo ari gusabirwa indezo uwo mwana we wamurinze ku izina rye rigomba kurindwa ubundi ayo mategeko wize uzayakoresha ryari niba utayakoresheje urinda umwana urumva ni ikibazo cya sosiyete y'iki gihe ibintu byose ariko biri icyo biba bivuga ni gutera igitutu inzego za leta ariko icyo nababwira icyo gitutu ntacyo gifata kuba wajya muri social media ukavuga ngo watanze ikirego cyasuzumwa kigasanga ari amafuti kidafatika ntikizakurikirana wajya muri social media ukavuga ngo watanze ikirego kwa kirego tugasanga ari kizima kuko gifatika kizakurikirana ibyo rero byo kujya muri social media ese uzi ko nabo basigaye babikora kugira ngo biyamamaze bamenyekane nyine ko ari abanyamategeko bakomeye ariko rero mu by'ukuri itizanetiko ngira ngo ubabajije n'urugaga babarizwamo ibyo bintu babigaye yego ya reka dusoreze ahangaha dushimira abari badukurikiye twagiranaga ikiganiro n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha
Dr. Murangira Thierry twagarukaga ku bimaze iminsi bivugwa muri showbiz hano mu Rwanda ngira ngo ababikurikira cyane bo barabizi byagiye bivugwa ko nyarwaya yahunze akavuga ko ahunza ako gatsiko tukibaza tuti ako gatsiko umuntu ajya kugahunga gute mu gihugu kirimo amategeko nibyo umuvugizi wa Libya yari arimo asobanura ati yatera intambwe akaza akabagaragaza yashobora gukurikiranwa basanga bigize icyaha bakaba babakurikirana mu mategeko reka ngushimire cyane Dr. Murangira Thierry murakoze cyane kanisha dushimire namwe abari badukurikiye ubwo ibiganiro byo kuri Premium Media Rwanda nakagaruka mbibutsa ko RIB urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda rufite channel ya YouTube mushobora kujya nayo muyikurikira mukareba ibijyanye n'imikorere y'uru rwego ndetse n'ibiganiro bitandukanye bihatangirwa gukora ku rwego abo babivuga biterwa n'uruhande bahagazeho uyu munsi uyu munsi araza avuga kubera ko ngo hari wamuhamagaye ngo amukorere ngo ubuvugize akaza avuga nti RIB ntifunga rwose abantu bakidegembya ejo haba hari undi wamuhaye amafaranga ngo amukorere ubuvugizi RIB irafunga cyane urumva iyo double standard iri muri social media nayo ntabwo urumva nta idafasha abanyarwanda ahubwira ku rwikekwe hagati y'abaturage n'urwego yego ni muri urwo rwego rero muri showbiz no muzindi no mu bindi bice abantu tugomba gukoresha social media neza twirinda ibyaha ibyo ari byo byose byakorerwamo tugasaba rero abantu abo bantu nabo bagenda bakurikira bavuga ibintu nk'ibyo bakore unfollow niba ubona ibintu baguha bitakubaka kora unfollow ikindi nababwira za repost z'amagambo za repost z'amashusho y'urukoza soni za repost wa muntu wari postinze wese cyangwa se wakoze ikiganiro n'ubundi gikurura amaca gishyira umuriro muri ibi bintu biri kuvugwa mubikureho kuko ibyo nibyo bituma abanyarwanda nako abantu bamwe bagumya kugera muri icyo kibazo kandi mu by'ukuri si n'ikibazo gikomeye ni ikibazo cyoroshye gusa gigumya gukuririzwa n'aba bantu bo muri social media kuko nabo bari kubikoramo ubucuruzi bari kubicuruza yego Dr. hari ikintu wakomojeho cyo gukoresha abana mu biganiro nk'ibi byo ku ma YouTube na hehe byo murabona bigenda bigabanuka birafata indi ntera birabyo byo gukoresha abana byo ntabwo nabo ngo birafata indi ntera hariho ababikora bisa nkaho ari ugutera ibuye mu gihuru ngo babone ikivumbukamo gusa icyo nababwira nta mwana wo gukurwa muri social media ibi bintu muri izi showbiz hari abantu bibeshya ngo kuko ngo umubyeyi we ngo yamuhaye uruhusa ngo kubura umubyeyi wawe ntawe ntufite uburenganzira bwo gukorera umwana wawe icyaha umwana ni uw'igihugu ntabwo ubona abahanwa bakoreye abana babo ibyaha abana nibabareke bibakurura muri ibyo bintu kuko sinzi umubyeyi nigize mbona wajyaga gusabira indezo kuri YouTube arimo arega umuhanzi avuga ati urumva avuga ati nkeneye indezo n'abanyamategeko nkabona ikirego bacyanditse n'impapuro bazishyize muri YouTube urumva icyo ni nacyo kibazo icyo kibazo cy'abo bantu nk'abo ngabuvuze abanyamategeko bameze gutyo utanze ikirego ugiye gushyira muri YouTube utangiye kuvuga ngo uyu mwana ngo ari gusabirwa indezo uwo mwana we wamurinze ku izina rye rigomba kurindwa ubundi ayo mategeko wize uzayakoresha ryari niba utayakoresheje urinda umwana urumva ni ikibazo cya sosiyete y'iki gihe ibintu byose ariko biri icyo biba bivuga ni ugutera igitutu inzego za leta ariko icyo nababwira icyo gitutu ntacyo gifata kuba wajya muri social media ukavuga ngo watanze ikirego cyasuzumwa kigasanga ari amafuti kidafatika ntikizakurikirana wajya muri social media ukavuga ngo watanze ikirego kwa kirego tugasanga ari kizima koko gifatika kizakurikirana ibyo rero byo kujya muri social media ese uzi ko nabo basigaye babikora kugira ngo biyamamaze bamenyekane nyine ko ari abanyamategeko
bakomeye ariko rero mu byukuri itizanetiko ungira ngo ubabajije n'urugaga babarizwamo ibyo bintu babigaya yego ya reka dusoreza ahangaha dushimira abari badukurikiye twagiranaga ikiganiro n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Thierry twagarukaga ku bimaze iminsi bivugwa muri showbiz hano mu Rwanda ngira ngo ababikurikira cyane bo barabizi byagiye bivugwa ko nyarwaya yahunze akavuga ko ahunza ko gatsiko tukibaza tuti ako gatsiko umuntu ajya kugahunga gute mu gihugu kirimo amategeko nibyo umuvugizi wa RIB yari arimo asobanura ati yatera intambwe akaza akabagaragaza yashobora gukurikiranwa basanga bigize icyaha bakaba babakurikirana mu mategeko reka ngushimire cyane Dr. Murangira Thierry murakoze cyane kanisha dushimire namwe bari badukurikiye ubwo ibiganiro byo kuri Premium Media Rwanda nakagaruka mbibutsa ko RIB urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda rufite channel ya YouTube mushobora kujya nayo muyikurikira mukareba ibijyanye n'imikorere y'uru rwego ndetse n'ibiganiro bitandukanye bihatangirwa